Umukino waso wahuzaga ikipe ya Simba n'ikipe ya APR FC Sojale ari bitego biri ku busa by'ikipe ya Simba no mukino wa gishuti abafana b'ikipe ya APR bakurikiranye ku bwinshi anga turi kumwe n'abafana benshi bamwe batashye abandi baracyahari ikipe ya APR mwayibonye gute umutoza atwimye abanyamanga twamuguriye ya dushyize abanyamanga twamuguriye yese yabakanyobora kubera iki kuca tubabaza je reka ngutangariza ibintu numva buro jewe nitwa muvunyi Javier ku ntare nitwa muvunyi Javier ntare ya ntare ya ntare umukunzi wa PR kuva kera cyane icyo ngiye kuvuga ku bijyanye na niba tudukinye twe twatumiwe baje gukina match muri Tanzania umusifuzi nawe yadukashije mo gakeye ariko iyo kintu ratangaza umutoze reka tumwe mwanya wo gukora bina bintu bibaye ntago ari ibintu ni ibintu biri sanga ni football ni Simba Day twagiye kwitabira nta ntambara yabaye baduha umwanya wo kwitegura ni ukuvuga ngo ubungubu tudashaka zirige urashaka zirige yes ariko ikipe yazamu mwaherebaga ikipe yazamu urabona ntabwo bibateye azamu ntabwo winteye azamu yagiye gukora muri katongo niba ruguru rusiya niba ariye Simba sinibuka neza jewe nariteguye mugeye umutoza nta kintu muvugaho umutoza muhaye umwanya wo gukora nakore aragerageza pe mutoza ni muzima ora yonute uyu munsi umukino wabonye gusa njyewe umukino nabonye harimo imibare myinshi umutoza wacu yarebye aravuga ngo ikipe tuzakina na azamu niri gufata amashusho ndajya kuyiyereka neza kandi nayo Kigali mwabonye ibintu irimo ikina irimo iri reserva ndayiyereka neza gute nyiha amashusho ku buryo buyoroheye ni ibanga ry'umutoza nano wabonye umupira twakinywe muri sekafa wawubonye hano se arimo arayijijisha yima neza abakinnyi bayo bose ariko abantu baravuga bati abakinnyi bashya bapfuye ko tutabona bimeze gute abakinnyi ni bashyashya pe ndabyumva ariko se ahita bashyiramo bose bataranamenyerana agenda bentegara gake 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 azanumwe abashyizemo bose ubonye tabashyizemo se wowe wabonye ute wowe gihe kiri mbona imutoza imutoza iyo ikipe irimo irakina ntabwo ngombwa gutinya ikipe iyo urimo urakina ikipe ugomba kwereka umukinnyi uwo ari we wese agafeta buri kanya aragahindura niba ari umuhanga akwereka ko ari umuhanga arakwiyereka Simba ntabwo ikirisha mukwara mukwara siyaturutse muri niba ari kuturayo muri Ghana siyakeraga n'uramutiwe muri gura w'umunyegana ko yamukinisha akamubanza bakamukinisha kubera icyo afite ubwoba bw'iki insuwane arafata suwane umudefanseri muzima twaguze twizaniye dukeneye akamuca ku minota 90 wayi kubera iki dukeneye ikipe nzima none se ibijyanye baba bati umutoza yatangiye yugarira cyane mwembe yabibonye gute mwabyakire gute ntabwo tubyi mwate kumwe zaracyabaho nta mwate kumwe nagwadura sisiteme ye nagwadura sisiteme akina ni umutoza w'umwaka cy'abezi macyano ndi akoresha umuwinga muzima akoresha n'abamediyateri babiri abayungo babiri agakoresha n'umutetere kevin de bruyne nimero 10 umeze nk'umuwinga agakoresha na bernardo silva wowe urabura ute nuzaramute ni nimero 8 mwiza atandukanye na ruboneka ruboneka nta pase yaguha ni n'umutekinisi ye bicare bige batuze ikipe yacu ya APR bose urazamu abafana bose ba APR batahe bishimye twe twahostinze Simba tuyifashe ibirori sibyo ni ukuvuga ngo iriya ni Simba Day nubwo ngo amashusho ari gufatirwa kuri azamu abantu lisite b'amavidewo babaza bari hariya njyewe imyitozo ya APR buri munsi mba nyiriho umuntu bita Rampti umuntu bita Odibe umuntu bita Odibo Chidibiebele kuri 11 Aminiba dufite abakinnyi ntabwo wababonye ariko umutoza afite sisiteme ya kimwe kuko arabizi neza niyo kipe tugiye kujya muri Champions League ubu tugiye kujya muri match zikomeye kurusha match ya Mikara ntabwo rero wagenda ngo werekwe ibintu byose
nibyari mu rugo bizano bishyire imbere y'umuntu ariko ufata amashusho azanalize mu magambo make abafana ba PL dutaye twishimye abakunzi ba PL dutaye dufite umwishimo urumva kwebwe ikipe yacu azamu tuzayisezerera tuzayikorera ibintu byose zataye babaye ibyishimo ku bafana ba PL azamu yivugaho gatoya azamu okay reka mbanze mbabwire gatoya nge nitwa rwara aka no but nyamirambo ubundi reka mbabwire njewe ibintu dukoza na PL ntanuko nababara ikubera iki ntababara rero wangu uri bwabone ukuntu umuntu agutegura buriya no kuvuga ngo Simba yashatse gutegurira zamu ariko twega umutoza wacu buranda mise mukunda cyane kubera iki ubanye mu gice cya kabiri ibi nakoze ni nko kubahonjaho nibabyita guhonja kugira ngo twega tuzabone ukuntu tunyunguta akabombo akabombo banya kubaho aramwe kuva twatanga aha barakoze cyane bakunze ikipe ya PL se ubwo burabyumva ikipe ya PL kabimaze gutsindwa bitago biri kubusa n'ikipe ya Simba ari umukino usoza Simba Day yari maze icyumweru ikorwa hariya mu gihugu cya Tanzania ikipe ya Simba wabonye ko yakoze ibirori byinshi cyane gitegura uno munsi asigaye ya PL se kuri kino cyumweru rate ifata rutema ikirere igaruka I Kigali ayifite umukino n'ikipe ya Police kuwa gatandatu icyumweru gitaha umukino wa Super Cup hanyuma igahita yongera gusubira mu gihugu cya Tanzania kuzakina n'ikipe Azam aho bazakina umukino ubanza wa CAF Champions League uzabera kuri Azam Complex Stadium ubwasigaye no gutegereza ibizava muri uwo mukino naho ubundi abakunzi ba EG Sports gahunda ni sport kuba turi kumwe